tukaganira ijambo ry'Imana dusome mwanya muto rwose. Mariko ndasoma Mariko bice 5 hanyuma mwene data Alexis araza kumfasha gusoma Luka gusoma Luka we arasoma Luka ibice 19 umurongo wa 40 ashaka yere kuri 41 arangize wa 44. Dusome mu izina rya Yesu. Mariko ibice 5 turahera ku murongo wa 25. Turakoresha umwanya muto dusoma kugira ngo tuze kuganira undi mwanya usigaye. Nuko hariho umugore wari mu mugongo wari umiranye imyaka 12 ababazwa n'abavuzi cyane benshi bagaragaza kumukiza bamumarisha ibintu bye byose abitangamo ingemu ariko tibagira icyo bamumarira ahubwo arushobora kurwa. Yumvise ibya Yesu araza aca mu bantu abaturuka inyuma akora ku mwenda we kuko yari yibwiye ati aho nshaka duke ninkora imyenda ye gusa ndakira. Amen. Soma papa. Luka 19:41 aravuga ngo ageze hafi abona umurwa arawuririra ati uyu munsi nawe iyo umenya ibyaguhesha amahoro ariko noneho bihishwa amaso yawe. Yego. Kuko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro bazakugota bazakurinda cyane impande zose kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe tibazagusigira ibuye rigeretse kurindi kuko utamenye igihe wagenderewemo. Amen. Suremo kana kuko atagize kuko atamenye igihe wagendereyemo. Amen. Amen. Dukomere ijambo ry'Imana amashi. Tugiye kuganira umwanya muto ijambo rivuga ngo umugisha wo kumenya ko twagenderewe cyangwa ibyiza tuzatubona iyo twamenye ko twagenderewe n'Umwami Yesu. Buriya ibintu byose by'Imana biba mu kubimenya mu gutahura icyabaye. Ubuzima bwo kubana n'Imana, ubuzima bwo kwizera buba mu gutahura. Tugira gutya. Haleluya. Imana ntizifata abantu ku ngufu. Izi dushiriye ikiza imbere ukagihitamo cyangwa ukabireka. Yego. Sibyo gato. Wewe kwera ko ari wemenyereye cyane muri aba bose ndaguma kuvuga. Imana ibana natwe. Imana ihorana natwe. Iba mu ndirimbo, iba mu ijambo rya, iba mu masengesho, iba mu buzima bwose tuba. Hanyuma tugatandukana mu kubimenya. Bamwe bakabitahura vuba, abandi bakabitahura batinze. Bwana zifiwe. Bamwe bakabigiramo umugisha, abandi ukabarengana. Bamwe bakabikiramo indwara, abandi bagakomeza bakarwara. Tugira gute? Bwana zifiwe. Bamwe bagahabwa imbaraga zikomeye, abandi bagakomeza abanyantegeke. Umwe ukamusanga mu ntegeke, undi ukamusanga mu ntegeke, undi ukamusanga mu ntegeke. Tugira gute? Komera n'imbaraga n'ibya Yesu cyubahiro no kunesha Imana irakomeye. Imana Yesu arakomeye kuruta ibintu byose twawutekereza bikomeye. Twananiwe kubitahura gusa ngo duhabwe umugisha. Nicyo inkuru z'uyu mudamu yari yararwaye, turazizi. Yari yararwaye cyane imyaka 12
umunsi umwe Bwana asifiwe tugire gutya Bwana asifiwe Bwana asifiwe haleluya umunsi umwe yumva inkuru za Yesu haza umugabo umwe w'umukire witwa Yayiro umutwara aja gushaka Yesu uwo mugore we ntiyari afite imbaraga zo kugeraho Yesu ari ntiyari afite n'ijwi ryumvikana turumvikana mubabara ngo mugire n'ishari niko bimeze umuntu ari umukire ari umutware ari umupastor ari umuyobozi abafite ijwi ryumvikana Yayiro aza kureba Yesu yari arwaje umwana aramubwira ngo umwana wanjye ararwaye none uzumubwiriza Yesu aramwumva aragenda wa mugore barambwira ngo Yesu agiye guca muri wa muhanda aravuga ngo nukuri aribwa ndakize kabisa tugire kuye Bwana sifesa aravuga ngo ubwo ngize umugisha Yesu agaca honde ndakira ubwo ngize amahirwe Yesu agaca ku muhanda nzanicara kamubona ikibazo kirarangiye aribwira umutima ngo ndagenda ninjire mu bantu simvuka simusaba ndaco nkora ndinjira mu bantu ngende kore ku mwenda gusa ndakira tugire kuye Bwana sifiwe amen muri iryo teraniro harimo abarwayi be harimo abantu benshi cyane benshi harimo abantu bafite ibibazo bitandukanye barimo babyiga Yesu ntantego bamwe bakamusunika Yesu akabyumva arakomeza wa mudamu ngo arahasa ngo aragenda gahoro amukoraho ararekura tugire atukuzwe amen amukoraho gusa ngo arangize ararekura Yesu yamubwira ngo sinzi kibaye tugire gusa atukuzwe bara amen yamubwira ngo sinzi kibaye sinzi ibintu bibaye hari imbaraga zi ela salao de levelia di makotemas Yesu abwira abantu umuhagarare habaye sinzi ibintu bibaye sinzi umuntu nkozeho yego abigishwa barambwira ngo kuravuga ngo hari umuntu ugukozeho muri sinzya muri fule muri uwaki kuravuga ngo ninde ugukozeho muri nyarokutana ngo umuntu agukozeho abandi kuba aravuga hari umuntu wamenye ko nanyuze hano abyibwira mu mutima ayakira igisubizo atarakibo tugira haleluya Bwana sifiwe amen ela Yesu abantu amahirwe turushanwa gusa nukumenya ko wagenderewe nukumenya ko Yesu arahagarara wa mudamu ngo arajuguma cyane iwe yarazi ko bikora mu ibanga akigendera kandi umuntu abwira akigendera demele faide Imana imigambi wawe ku mwana w'umuntu ibihe byose ihora ari myiza erega mana imigambi yawe ku mwana w'umuntu ibihe byose ihora ari myiza wewe wabohoye Pawulo na Sila wabonye agahinda ka Yabesi umugambi w'Imana uhora ari mwiza ku buzima bwacu nitwe twananiye kubitaho indwara yose urwaye Yesu yayigukiza wananiwe kubitahura Bwana sifiwe ibintu byose wikoreye byakuremerere Yesu yabikoze Yesu yarabi uko rusaku n'urwiki ndagenderewe kasi Yesu ni rehemu mwana wa Daudi Yesu ni rehemu oh mwana wa Daudi
Yesu ni rehemu, mwana wa Dawidi we. Aye, mwana wa Dawidi. Kofu mmoja, Jina lake Bartimayo. siku moja ni Berera sara ezemeli kutaegene. akiomba Masafa edeme. alisikia kelele za watu wengi mno, akaambiwa kwamba ni Yesu anapita, akapaza sauti kwa nguvu sana akisema, mwana wa Daudi. Bwana asifiwe. Tukuzwe. Bartimayo ngo aravuga ngo ubwo ngizima Yesu agaca ku muhanda nicayeho, ubwo ngize amahirwe arabitahura ndahumuka. Bwana asifiwe sana. Ngo arasakuza cyane, Yesu mwana wa Dawidi umbabarire. Abantu barambwira ngo n'abafite amaso abiri ntibarimo cicika. Abantu bafite amaso abiri ntibarimo babona Yesu, kanswe wowe ceceka. Ariko amajwi kandi amajwi adatuma tutahura iby'Imana azahera mu mitima yacu. Logique zika abadasora aravuga ngo mwana wa Dawidi mbabarira. Arasakuza cyane, arasakuza cyane, arasakuza cyane. Abantu baramucyaha, abantu baramucyaha, abantu baramucyaha, nawe arasakuza cyane, arasakuza cyane. Abantu baramucyaha, arasakuza cyane. Tugabe haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, haleluya. Akainuka akalitupa mazina feri ya dimako kalizame ondima ozeme. Yesu arumva, ariko Yesu azayumva imitima bacu. Yesu azayumva imitima. Nayivuze mu gitondo, Yesu azayumva imitima. Tazayumva amaga aya, azayumva imitima. Yesu tugira ngo haleluya, Bwana asifiwe. Yesu ngaro, Yesu mwana wa Dawidi mbabarira. Mwana wa Dawidi mbabarira. Ikibazo tuzatubwira abantu, tukabwira pastor ibyifuzo, tukabiha abayumbe, tukabiha abantu imitima itari konvenki, itari mo yemera ko Yesu ari cyo yukora. Nibwo buzima tubaye. Tuzatuzana ibintu imbere y'abantu, ariko imitima itazi ko twagenderewe n'umwami Imana iri kure. Yesu aravuga ngo uwo ninde uri musakuza, baravuga ni impumyi yasabe. Aravuga arahagarara ngo aravuga ngo nimumuhamagare. Babantu baravuga ngo araguhamagaye, baratangaye. Yisomye baravuga ngo araguhamagaye, araguhamagaye. Akura mu mwambaro ngo araza. Ikintu kiza kinezeza muri ya nkuru ya Bartimayo, Bwana asifiwe, kigaragara neza ko yari yamaze kubitekerezaho. Yesu yaramwaje ngo ashaka iki? Yavuga ngo ndashaka guhumuka. Tigeza cyagosha duwate. Bavuge ngo maze iminsi sindwaye, narasabirije abantu bamaze kunuba, urugo nanje bara. Yesu yaramwaje ngo urashaka iki? Ndashaka guhumuka. Bwana asifiwe. Urashaka iki Bartimayo? Ese uzuje imbere y'Imana ushaka iki? Noneho tubazanye mu mitima twisubize. Waje gutarama ushaka iki? Tutuze imbere y'Imana dushaka iki? Yesu aramubaza ngo urashaka iki? Aravuga ngo ndashaka guhumuka, ndashaka guhumuka. Aravuga ngo haguruka. Kandi ariko yari yizeye bikomeye, kubera ikindi kigaragaza ko Bartimayo yari yizeye. Yesu yaramuhamagaye, yamata yamye umyenda y'impumyi, yamasiga ushugunye, akura nk'umwitero yari yashyize mu mafaranga yari wasabiriza, arawusika. Aravuga ati ubuzima bw'ubuhumyi burarangiye. Ubu kandi abivuga kiri impumyi, ubuzima bw'ubuhumyi burarangiye. Umwenda wo kwambara kugira ngo mbone uko nsabiriza urarangiye. Yesu arampamagaye we, Yesu arampamagaye, Yesu arampamagaye.
izina rya Yesu rirakomeye rirakomeye riruta amazina yose yo mwisi izina rya Yesu rirakomeye riruta amazina yose yo mwisi amazina yose ariko izina ry'umwami w'abami tugira gutya twese haleluya Bartimayo arakira bavandi kambabwire Yesu yaraje turamufite icyo ukeneye gusa no kubitahura ukamenya ko wagenderewe n'umwami Imana wowe bitahura uri mu materaniro wowe bitahura uri mu muhanda ugenda wowe bitahura uri mu nzira wowe bitahura uri kumwe n'abandi wowe bitahura uri wenyine kandi wamara ukamenya icyo ashoboye gukora ko agikora nyine ubwo hari inkuru zazinezeza z'umugaragu w'Imana Elisa asezerana na Eliya yari yamaze kumenya ko Eliya hari umugisha yo musigira aramubwira ngo urashaka ngire gute yamambwira ngo ndashaka umugabane wawe impano umugabane wawe inshuro zibiri ariko yari gihu dukomere Imana amashi yewe ndashaka impano yawe umugabane w'impano yawe inshuro zibiri ngukube ariko abiki giye sinzi ko twapfa kubitanga Eliya ngo aramubwira ngo usabye ikintu gikomeye ngo ariko nundeba ukantumbira nutaranga nari kubivuga uburyo kikurangara kuza gutuma tudashikira Imana nutaranga nundeba ukandeba tugahuzama ukareba uko ngenda birakubera uko wizeye kandi ko byageze twasoma ziriya nkuru igitabo cy'abami ba kabiri igice cya kabiri uzosoma iyo nkuru nukuvuga iki Imana irahari Yesu arahari kugira ngo atugirire neza arahari ngo atugirire neza kuboko k'Uwiteka uhora kubashaka bose ngo ibagirire neza kuboko k'Uwiteka uhora kubashaka bose ngo ibagirire neza kuboko k'Uwiteka berara sarao de mirakita ko kololo Imana ntaho yagiye sibyo Yesu arahari tumenye ko twagenderewe tubimenye bitumara ubwoba bitukiza ibibazo zigwaserera tugrawe ndashoje tuje mu ndirimbo mwita bambaye ntiragira ariko ndashoje mwitoze kumenya ko Yesu ari hano uzuje imbere y'Imana hari icyo ushaka Bwana sifiwe ijambo ry'Imana zaraga kuvugwa uzugira icyo ushyira imbere yawe abari ibyirimo bagwa kuririmba uzutega amatwi y'umutima ugira icyo wumva ugira icyo ugabana ugira icyo utahana ya ndashoje imito itete gusa mbyine hanyuma soza tugira gushya haleluya cyane haleluya tumenye ko Yesu yatugendereye bidukiza indimba bidukiza ibibazo bidukiza imibabaro bidukiza ubuhumyi bidukiza indwara kirango papa yangu